yes nujye kuguha ikaze ukunda kandi ukurikira igihe top 5. So uyu munsi ngiye kukugezaho ibintu bitanu ushobora kuba uzi cyangwa se ubumenyi butanu ugomba kuba uzi kugira ngo ubashe gusurvivinga muri Kigali, muri uru Rwanda ndetse no ku rwego rw'isi. Ubwo bumenyi uramutse ubuzi ntago bisaba ko ubukoresha hano gusa. N'ubumenyi ushobora gukoresha ahantu hose waba uri ku isi. Ku mwanya wa mbere ikintu ugomba kuba uzi muri umuvuduko w'iterambere uri kwiruka gutya, yaba mu Rwanda yaba ku isi muri rusange, ikintu cya mbere ugomba kumenya cyakugirira akamaro muri Kigali, muri iyi si, ndetse bikagira akamaro umuryango wawe. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, ubumenyi bwa mbere ugomba kugira, ugomba kuba uzi gukoresha AI, Artificial Intelligence. Ni ikintu kigezweho muri iyi minsi. Buri kintu cyose, buri systeme yose, buri projet zose ziri kuza zirimo AI. Ubwo ni ubumenyi ugomba kugira. Niba ari ubwa mbere ubyumvishe, niba ujya ubyumvaho, gerageza ushake ubumenyi bwihariye kandi bukomeye kuri AI, Artificial Intelligence. Ku mwanya wa kabiri ikintu ugomba kumenya no kwitaho, ubwo bumenyi ukagomba kuba ubufite muri Kigali no ku rwego rw'isi, byakugirira akamaro no kumenya ikintu bita blockchain. Blockchain ni uburyo bw'ikoranabuhanga bugezweho bwo kubika no kohererezanya amakuru mu buryo bwizewe, kandi niyo systeme yizewe ya mbere ku isi. Cyane cyane bikunda gukoreshwa n'abantu bacuruza amafaranga. Abantu bacuruza amafaranga, abantu bagura, bikunda gukoreshwa n'abantu bacuruza amafaranga, abantu bacuruza ibintu by'amacoin, nibo bakunda gukoresha ubwo buryo. N'abantu bagura cyangwa bagurisha ibintu bitemewe n'amategeko cyangwa se byemewe n'amategeko ariko mu buryo bw'umutekano, kuko ino blockchain nta leta yikontrola. Nuwa ngo ikintu ukoreyeho, ikintu wishyuriyeho, ikintu uguriyeho ukoresheje ubu buryo, ibyo bintu bimenywa nawe n'uwo muri kudiringa, nta kindi kintu kizamo hagati. So ni uburyo rero bushobora kukugirira akamaro, kuko bukoreshwa bagura cyangwa bagurisha ibi bintu by'amacoin, urugero nka za Bitcoin, Ethereum n'izindi coin nyinshi zitandukanye zikoresha buno buryo bwa blockchain. Iki ni ikintu ugomba kugiraho ubumenyi, kuko ejo cyangwa ejo bundi bishobora kugufasha. Ikintu cya gatatu ugomba kuba uzi, ugomba gushakira ubumenyi, ni ikintu bita content marketing. Content marketing ni uburyo ukoramo bwo kwamamaza ariko ukoresheje content. Ntubikore uhita uvuga ngo hano ngo tugurisha ibikoresho byiza, ngo hano ngo dufite gaze nziza. Ahubwo ubikora mu buryo buri content, ukavuga ati ngiye gucreate, ukandika script y'utuntu ugiye gukora, ku buryo umuntu uri bureba ako kantu ari bwishime cyangwa ari bureba ako kantu akabona story yako, agahita abonamo n'icyo kintu ugiye kwamamaza. Ubu buryo bukunda gukoreshwa n'aba influencer bo mu Rwanda ndetse n'abandi bo hanze. Hano mu Rwanda nabonye Kibonke niwe ukunda kubukora, baraba buri kantu ngo na buri deal, niba ari buri deal, niba ari buri nguni, nabo bakunda kubikoresha. N'abandi ba content creator nabonye basigaye babikoresha cyane, icyo bita content marketing. So ikindi kintu ugomba kumenya cya kane cy'ingenzi ugomba kuba ufite, ubumenyi ugomba kuba ufite mu bintu uzi, ongeraho kino kintu, video editing. Ni ukuvuga ngo isi tugezeho, generation tugezemo ni generation icuruza amashusho, kandi nawe urabizi iyo wicaye uri guslidinga TikTok, Instagram, YouTube, n'ibiri kubona na amashusho. So birakwiye ko nawe hari abantu bakabaye barimo barareba video zawe nawe weditinze, nawe wakoze, bikakugirira akamaro, kuko ntago tweditingira ubuntu kameme. Nawe rero byakugirira akamaro. So mu bumenyi ufite ongeraho n'ubumenyi bwo kweditinga no kudesigninga. Ibi bizagufasha cyane. Ikintu cya gatanu ugomba kuba ufitiye ubumenyi, gira ubumenyi bwo gutanga ubumenyi bwo kwigisha. Ukamenya ngo
ibyo nzi nabyigisha nde ku kihe giciro, ku kihe kiguzi? Ukamenya gutanga ibyo ufite, ukamenya nyine kumenya kwigisha. Gira ubumenyi bwo kwigisha, bwo gutanga, nawe ubumenyi ufite bizagufasha. Kuko muri iki gihe ubwenge bwarabuze. Niba ari ikintu uzi rero, gerageza ugitange n'abandi bakimenye, bibagirira akamaro, nawe bikugirira akamaro. So ubu ni ubumenyi butanu ugomba kuba ufite cyangwa uzi, bikagufasha gusavayivinga future and now, kandi ku rwego ruri worldwide. Ku mwanya wa mbere twabonyeho AI, ku mwanya wa kabiri tubona blockchain, ku mwanya wa gatatu tubona content marketing, ku mwanya wa kane tuhasanga icyo bita video editing, ku mwanya wa gatanu tuhasanga icyo bita teaching. Ibyo ni ibintu bitanu ugomba kuba uzi, ubumenyi butanu ugomba kuba ufite kugira ngo ubashe gusavayivinga. So kora subscribe, tubane njye nkugezaho utundi top 5 after top 5. So kati